Mata 2003 muri uyu mudugudu. Dutangira guteka amata dukoresha amasafuriya guhera 2003 kugeza 2017. Twahereye kuri litiro 100. Iyo myaka yose tugenda dukura, nko mu mezi nk'atanu nari ngeze nko kuri litiro 500. Uko imyaka ishira tugenda twungura amasoko, gakondo turashyira tuyivaho, dushishikarizwa gukoresha amata ajyanye n'igihe, kuko gakondo ho habagamo umwotsi, imirayi se, ariko ubu ntabwo bikiriho. Guhera 2017 tumaze gukangurirwa gukora ikivuguto kijyanye n'igihe, 2018 ngura imashini ya mbere. Naguze imashini igeze kuri litiro 1000. Imashini ndayigura, nkomeza akazi. Hagati aho ariko hari inzu ntoya naza kubereka naba narahereyeho. Inzu ntoya irakora, nyuma nubaka uruganda. 2018 niho uruganda nari rwujuje. Nyuma mbona umuterankunga witwa RDDP abinyuza muri BDF. BDF 2018 yamfashije kuzuza uruganda, imfasha kugura imodoka. N'ubu ningera aho ngera handi bizamfasha no kugura izindi mashini, kuko byibuze hari aho uhera kugira ngo BDF nayo igire icyo ikumarira. Nashishikariza bagenzi banjye ko kwitinyuka ntacyo bitwara. Naratinyutse ngana BDF, none yamfashije mu bibazo nari mfite, yangiriye akamaro nk'uko n'abandi bamama bose nabagira inama bo kuyigana, kuko yumva igitekerezo cya buri muntu uko angana n'icyo yifuza kandi ikakimuha nta kibazo kindi gihari.